ariko ngiye muransetsa Bibiliya yatubwiye abahirwa abaribo ariko muri iyi minsi biranangaza cyane aho abantu bashya bagatokombera ko runaka ngo yananutse ngo runaka ngo uyu runaka byagenze kunuku ariko mu bazima mwarasaze bimeze bite ngiye mbabona nk'abantu mutakiri bazima mwasaze kabisa ahubwo kubajyana ka Yesu n'ukubajyana indera sinzi impamvu umuntu yananutse mukivangira muri intano y'ubuzima bwiwe ubwo yananutse ngo buriya ngo byagenze nuko mwamuretse niba ariyo gahunda ashaka ko ari yabako mukamureka abantu mwirirwa muvuga Garine yananutse yarwaye kanseri mw'abantu mujye mutuza rwose mugabanya akavuyo mu minsi yashize nababwiye ibintu utakiri gubaza umuntu ngese kuba nanutse ngese kuba byibushye ariko biranze neza nago amasomo ndi kubaha ari kubafata ni muri kumva amasomo ndi gushaka kubaha kuki mutari gufata amasomo ngo muyumve bavandimwe ubundi kuba yarananutse hari uruhare yagize abigeramo kuba yarananutse hari ese yaba yararugize byo akanywa ibyo bintu munanura mwabajwe n'iki Bibiliya yatubwiye abahirwa baribo ntago yigize itubwira ko hahirwa afite amatayi na nyashi none yigize itubwira ko hahirwa akize ntago yigize itubwira ko hahirwa afite izo nda nini mwirirwa murata mwumva mu kubyiwa niba ubyibushye it's okay niba utarabyibushye kandi nabwo nta kibazo ubundi ndabaza ubutoya butarimo uburwayi butwaye iki ubuto umubiri mutoya utarimo uburwayi utwaye iki ariko abantu kuki mwumva mwaba evaporation mwahora mwivapura mwahora musakuza ibintu bidafite shinge na rogero urusaku rwabaye rwishi Arine yananutse Arine yarwaye Gahongayire yewe ni kanseri yo popo muranze neza muranze neza murananiye nubwo nabayobora kumaraniye Bibiliya yatubwiye abahirwa abaribo yatubwiye ko hahirwa abashavura kuba zahuzwa ndaje mbabwire abahirwa abaribo nuza kumbwira ko hahirwa uruze kunyereka ahantu handitse ngo hahirwa babyibushye cyangwa hahirwa bananutse ariko niki gituma mwivapura mukirirwa muvuga byinshi ndongera ndibaza ku bantu birirwa bavuga insengero zafunze nyine niba se Imana yarakoreye muri perezida akabona ibintu muzikorera atari byiza harabuzwa n'iki kuzifunga ubusambo n'ubugegera buri mwizi nsengero zimwe na zimwe bamwe birirwa batura kuki niba koko ibyo mukora umurimo w'Imana bamwe muri mwebwe yego si mwese kuki habaho kugira ngo mugire urusengero musenge buri munsi mutanga amaturo n'ibiki byose ariko usanga urusengero nta mupave rurimo kandi ngo amaturo aratangwa icya 10 cyatangwa ari nayo mpamvu bamwe bazanamwo inda nini ugasanga bari no kuyarwanira oya ni mureke perezida mureke itegeko rizifunga bari barabwiye ko hazaza aho umweyo ugakubura niba umweyo uje ugakubura rero mutuze bakubure bahatukuze ubundi amatura atangwa mu zisengero zimwe na zimwe cyangwa ibya 10 bimwe bifasha imfubyi nkuko icya 10 n'amaturo bigomba kugenda ikibo cy'umukene nimwagikuyeho mugasigaza ibya mutima ukunze n'ibindi byibo kandi cy'umukene mukagikuraho hari abakene mugifasha umukene naza avuga ko ari umukene bikarangira nta kintu mumariye yagenya hari naho nagiye gusengera numva baravuze ngo nibakabandika mu bipande byabo batbere kubandika mu bipande ibyo bipande ngo bitazatuma ngo bafasha umuntu ngo service ngo batakagombye kumufasha ukandi ngatari uwabo niba mujye muri twironde mukirobanura gute Kagame ubwo atabona ko ibyo bintu bikabije agafunga izo sengero rwose reka mbabwiza ukuri niba izo sengero rwose zimwe muzo bafunze nta kintu zifasha abakene nta kintu zifasha imfubyi nta kintu zifasha abapfakazi izo sengero kuba zafungwa nta kosa ririmo kuko nubundi ibihakorerwa nibijya mu ndaza bamwe baho ngamo bifi binini kandi abandi nibagira ikintu bakorerwa tube ko se kwa habamwo iki kwironda kumva umuntu ngo niba ataririmba ubwo nta kintu bazamumarira uko ataririmbye niba ataririmba nta kwashikiro ni muzaza kumuririmbira ironda riba mwizo sengero zimwe na zimwe ukuma ubwo runaka ari wakoresheje igiko turagitaha abandi tubihorera hari igihe Imana ariyo yaba yarakoreye muri perezida wa Repubulika agafungisha izo sengero koko
ariko se gute isengero ziba zihari ukumva ngo basezeranyije umugabo kandi ngo uwo mugabo basezeranyije ngo yari afite umugore, ukibaza ubundi izo sengero ziri aho ngaho za rubandike niyo mutinyuka gufata umuntu wasezeranye n'undi muntu mukamuzana ngo naze mu muhesha umugisha ngo mumusezeranye, ayo masezerano mumuha arenza yo wundi aba yaramusezeranyije undi abameze ati mugamutesha abana niba izo sengero zihari ari izituma abantu batandukana, umugabo agasiga abana bahira akazanga mu musezeranye, izo sengero nizifungwa. Noneho nange ndabivuze rwose kuba zafungwa nta kosa ririmo kuko murakabije bamwe ba nyiri izo sengero basigaye bakora amarorerwa bakayakorera n'imbere kuri alitari, abantu bakambara ubusa ngo muri kubasengera kandi ngutiya bari kuzishyira hejuru kandi ari imyuka mibi bashyizemo. Rwose reka mbabwize ukuri, noneho ndari bivuze niba rwose Perezida wa Repubulika yararebye agasanga niho hari amarorerwa, niho hari guhuza abantu bari batandukanye, niho hari gutuma umuntu atumuryango akawujugunya akaza ngo kumusezeranya nguriya ngo nanga ari wawe ngo ufite isezerano ritari ryo. Ndababwiza ukuri kuba zafungwa nta kosa ririmo, kuko niba musenga Imana yo mu ijuru mukamwumva mukijijwe nimusengera aho muri musenge no mu mitima yanyu, Imana izazibatabare cyangwa batabarira igihugu. Twironde bamwe izo sengero ubwo urayizi, byamaze kumenyekana ko abenshi mu nsengero zingizi tubona n'isengero, ariko usengero ngiye bura sinemera kandi no mu nsengero usengero n'umutima w'umuntu wa mbere rubaho mu mutima w'umuntu ariho hakorerwa amahano. Papa kingi niho bamburira abantu gusa ngo bari kubavugisha ngamangambure ngo Imana ngikoze ibi nibi kandi ari imyuka mibi yabo bari kubashyiramo. Izo sengero rwose kuba zafungwa nta kosa ririmo. Noneho ndabivuze bene izo sengero bene abo ngabo bameze gutyo cyangwa ba nyirazo nimushaka mu ndebe nabi, harimo isengero zikabije kugira ubutiriganya n'ubutiku, gufata abantu bakabatesha imiryango yabo ngo babahanuriye ngo aba bana abo mugore su wawe. Izo nsengero kuba zafungwa nta kosa ririmo, by the way nta kosa ririmo. Niba aho ngaho hariho mwimikirwa ukabona umuntu ataye, ukabona umuntu w'umugabo ataye urugo ngaragiye ngo baramwimitse kandi asize urugo, itegeko yo kuba umuntu yakimuka cyangwa yaba umutambyi rivuga ko uwo muntu agomba kuba atari niringanya, atajya mu yandi makimbirane, amiranye neza nabo mu rugo rwe. Ariko ikibazo mwebwe muri kubimika, mwabafataga mukabimika basize abana, umugabo agata urugo hagata umugore afite abana babiri akaza ngo mumuhaye ngo bishop bwahe bwajya henda jyaye bwava henda jyahe bishop wo guturugo wo gutabana mwanjije imwe. Ibyo byabaye heye Bibiliya tubwiye abahirwa bari ntago igize tubwira ko hahirwa bahohotera abandi cyangwa se umuryango umuntu ajugunye umuryango we ngagiye kuba bishop. Ese ubwo uba wigisha ibiki kandi usize umwana umugore ngo bajye gukwimika? Uba wigisha ibiki? Usize umwana kandi umwana yaremwe n'Imana, ni nawe wamushyize ku isi, uramutaye ngo barakwimika se ngukora iki? Barakwimika umarira iki iyindi miryango ugiye kuyobora? Hakubundi wo muyobora nago mubona nuko mugomba kuyobora, nawe muguyobora nago muza bari bo. Ariko ubundi nkawe ngiye reka mbabwira abantu babaye mu nawe utinyuka ukajya kwicara imbere y'umuntu wasize umuryango we ngushumbye ngakujyane hehe? Hagushumbye ngakuyobora kujyana hehe? Mu byukuri agushumbye ngo akuyobore akujyana hehe? Mureke mbabwize ukuri, na mikoro ndi kubasaba urubuga n'urwange, reka mbabwirireho message yanjye kandi tambuke. Nawe ubutaye umugore mu nzu ugatabana babiri ugatabana batatu cyangwa bane batanu nguragiye wo gushumba abantu, kandi ibyo ushumba nabyo utabizi, abantu kabicisha inzara bakaguha marogi, bakaguha aho ugomba kurara, aho bakwimitse wa mugore ukamusiga mu ikoda agasigara ahina n'abana wamusigiye. Iyo mana ukorera ubundi ni yahe usibye kumbeshya? Ayo mavuta bamenaho mbayakuye hehe? Ayo mavuta ni bwoko ki? Ubwo se mugiye kubeshya ngo ni yayandi ngo Samuel yimikishije Dawidi? Oya ari amavuta ari hariye, nimuzayitiranye nayo ngayo mugenda mugakoramo mukora ku bantu bagahirima. Naho bihuriye rwose, naho bihuriye nimuzatubeshye. Koko
inkuru y'abakino Garina nene Gahongayire yaranutse yamaze niba yaranutse biriya bintu ushobora kunanuka atabigize nk'uruhare ni ibintu biba imvorotari ntago ari vorotari nigize nabi babwa ati ibintu takwiye kubaza umuntu ko waranutse kuba byibushye ese kuba watinze kubyara ibiriya bintu ntago ari ibintu umuntu yikorera ni ibintu biza gusa urumva papa kingi no kwirwa akora abantu ngo bambaye ubusa ngo Imana ikoze igitangaza cyo kwambara ubusa kibaho ariko mwamwe ba protocole nyuma protocole muri izo sengero umuntu akambara ubusa mureba ngo muri protocole mumbwishije ukuri muri ibirara hari umuntu byanditse ko abantu babakoraga bakambara ubusa na filimi twabonye ko nani twabonye tubonaho abantu bambara ubusa ngo bari kubasengera mureke mbabwira abahirwa abari Yesu yerekana abahiriwe abari abonye abantu benshi azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati hahirwa bakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa hahirwa abagwa neza kuko ari bo bazahabwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa hahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirirwa hahirwa imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana hahirwa abakiranura kuko ari bo bazitwa abana b'Imana hahirwa abarenganyirizwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babamura muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere Imana itugirire neza ninde muhanuzi ari bwemere kurenganywa kuri iyi mihanda ni muza mugakinga ikibaba mukumva ko ibintu abandi bagize ntacyo bitwaye atwani utasiye ko yavuze ngo niba yakwiye gufunga isengero nyuma yaho akivuguruza ngo oya ngo rega ngo buriya ngo yaranga amaranga mutima hari nubwo yaravuze byari byo ariko kubera gutinya kutemera kurenganyirizwa ijambo ry'Imana yanze kubihagararaho gusa nyine icyo nabona cyo atwani utasiye ari nawe nyine hari ikintu yarebye yarasesengo asaba kuba zafunzwe nta kosa ririmo kuko harimo abazikorera amabi menshi yego mu nzu y'Imana aho gukirira ariko muri iyi misi saho gukirira abeshi basigaye bariho ugasanga umuntu afite igikomere yatewe nabo mu nzu y'Imana kandi byitwa ngo barasenga kandi ngo bararirimbana ukumva umuntu yari uburozi mu nzu y'Imana saba ari mu nzu y'Imana wenda ntago wabuze ntago wabuza abarozi kwinjira mu rusengero kuko na Yesu yavuze ngo mureke amasaka no kungu bikurane yarabivuze ariko ikibazo nuko harimo aho usanga mu nzu y'Imana ugasanga umuntu arasenga ko ari kwambura abantu ugasanga umuntu arasenga ariko ari gukora amabi menshi ugasanga umuntu arasenga ariko ari gufata umuryango we akawuhohotera ngiye hari umugabo yaragiye kwita umugore we uza muri business bari gukora mbona muhaye urushyi n'abakiriya bari kureba kandi yasengaga numvishije ari ngiye ukozwe n'isoni ndibaza nese ni cye cyubahira muhaye imbere y'abantu ari gukoresha umuntu ujya gusenga uhora mu cyumba buri munsi ndahise mvuga ati Mana yanjye ndumiwe koko aramukubisira mutoteje imbere y'abakozi akoresha kandi mu kanya asanga harajya gusenga mu cyumba iryo senga ubundi uwo mwami musenga no uwuhe utuma mufata abantu mukabahohotera utuma abagore banyu babura baryama bataryamye badasinziriye uwo mwami mukorera no uwuhe uwo mwami batuma no uwuhe uwo mwami musenga no uwuhe ngiye nibaza umwami musenga dayimoni atari Imana iba yababwiye gukora birabiye umuntu usenga utabasha kugira ubwoba ngo iki kintu njye gukora ngo Imana irakibona gute yewe uyu munsi mbyukanye ikintu cyo kumva hari ibintu byinshi ngomba kunenga gusa Imana ibatabare niba utagira isoni zo kuvuga ngo none iki kinini gikora Imana irandira gute yo mu ijuru ngo ugire n'izo muwe ko tubonye abahirwa baribo hahirwa bagwa neza hahirwa bakira mitima yabo imitima wabo mvuga ni wawo no kungu wawo tungana ariko kumva ukeneye n'ijambo ry'Imana apara so kuba umukene kwikofu mbabarire cyane sinkubwiye ngo wirirwa wicaye ngo hahirwa bakene mu mitima yabo ntago ari byo nkubwiye
nangubwiye ngo urigo bicaye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, nabo mu mitima yabo ntago arabo kwikofi. Utazambeshya ngo navuze ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, ubwami bwo mujaro ubwabo n'abakene mu mitima yabo kuko nkuko mbivuze, ariko ntago ari abakene kwikofi. Ari naho muyobera ugasanga pasiteri runaka apanza amasengesho kuwa mbere, apanza repetition kuwa kabiri, icyumba yindi groupe kuwa gatatu, ugasanga imisi yose itorero rirayigabanyije. Ese uwo mukristo azabaho ate adakora? Azabaho adakora? Ejo bundi uzaza umwaka icyacumi nadatanga icyacumi iti nakora, uriya tumutungiye aho ngaho nta turo, nta kintu wamukuraho. Ese kuki mwumva mwatunga mwabona ayo maturo ariko abayatura abo nibabe mu buzima bufite intego, nibabe mu buzima bufite viziyo yo kuhumuka, ngo babe bakora, ngo bagire ikintu bitezaho imbere. Hahirwa bakina mu mitima yabo, mu byumve neza, ntago ari kwikofi zabo. Bibiliya ntago itubwiye kwikofi. Mushake cyo gukora mukore, iryo kuvuga ngo uyu munsi hari icyumba aha naha barasenga, icyumweru cyose kigashira mu rusengero nta n'isoni, nta kintu mukoze. Ariko noneho ushobora gusenga mu mitima ukiyagiza Imana, Imana ikakumva ukanakora, noneho umuryango wawe nubeho usabiriza, umuryango wawe nubeho ukenya, cyangwa ubeho wumva ari cyo wifuza. Yego naho wakifuza Imana kikora pe, ariko ni wakoze, ni wagize gute, uzaba gusaba buri munsi ngo wagiye mu rusengero, buri segonda ngo mu rusengero. Pasiteri se we kukiwe ari kwishimira kutura? Ese undi pasiteri wowe uyoboye iryo torero, urumva abo bakristo bani bahora mu nsengero ayo matura azava he n'icyacumi? Bizava he? Ngo umuntu yasibye repetition uyu munsi ngo kubera ko kuririmba ari amafaranga, hari nakorara zigira ibihano by'amafaranga, ngo niba wasibye repetition ngo atanga 50 cyangwa ugatanga 100 cyangwa atanga 200, ukazongera kurimba izo ndirimbo uko wayishyuye, waba utayishyuye ubwo nyine setu nugira icyo muvugana. Korera Imana byabaye amafaranga. Kuki musigaye mukunda amafaranga kurusha abantu muyoboye? Ese niba koko mukuru umurimo w'Imana igihe mwagaturiye, kuki izo mbuga zitajyamo mu mapave? Ko twabonye ko Hezekiya ngo yakoze umurimo w'Imana, ngo mu kwezi kwa gatatu ngo bafataga amaturo, ngo baheraga mu kwa gatatu bafata amaturo, abataratuye bakarunda ibirundo ngo bigakora mu nzu y'Imana. Mwebwe ayo maturo n'icyacumi kuki aribwa na bamwe muri mwebwe? Ikintu kinambabaza nuko aribwa n'ibifu binini, ugasanga umuntu ashumbye porowasi abona amafaranga makeya ku mushahara yagahembwe, kandi ariri muramupangira gahunda zidashira. Nkabisambo mwe noneho nanjye mbabwire ko muri ibisambo. Ugasanga umuntu akoresha amakosera avuna abantu anamaturo batuye sana, nta nubwo amuhembye wenyine, ukumva ngo amaturo yatuwe ngo yazamutse mu rurembo, ukibaza ayo mu rurembo, ukumva ngo inyubako izabaho, kandi ugasanga iyo nyubako n'ubundi barongeye basubiye mu bakristo ngo mutange ubwitangi bwo kubaka urusengero. Ese amaturo yatuwe n'ibyacu byose byarazamutse, ugasanga uhagarariye umudugudu aho ngaho nta kintu abona, kandi ari we uvunika. Mwabisambo amaturo ukumva ngo yashiriye hejuru yose ngo yagiye. Murakabije kuba ibisambo, murakabije kwiya mu nzu y'Imana. Cya kintu nyirebye noneho kumanga umudiyakoni uno umugaragu w'abandi. Koko umudiyakoni umugaragu w'abandi, akabaho umuririmbyi we yaraguwe n'ukuririmba tuzajya mu ijuru, yaba atabonye n'umusanzu mu munsi naririmba bakamuhagarika ngo yabuze amafaranga. Iriya Mana iragoye, iriya Mana irarushya. Gusa ni nziza waririmba ukumva uribohokeye, kumva muri wowe umutima wawe open, ariko ngira ngo mbabwire ibisambo n'ingegera biri muri uyu murimo w'Imana biba byumva byashyira mu kanwa, kandi bigashyira amananiza kubo biyobeye biri kuyobora. Babwire ngo ubwo busambo bwanyu Imana izabubabaza pe ititaye, kuko ibi tubwiye abahirwa abaribo, ntabwo igize tubwira ngo wahirwa abayobora abandi kandi bakajya amafaranga yabo nta kindi kintu bamari. Ngaho dore zirafunzwe, nimugire ikintu mukora noneho kugira ngo n'abantu bigire umutima muri open, banahakirire byibura n'iryo jambo mubaha muribahe babonye naho bicara. Ubu se ko bafunze isengero, ndizera kandi ashidikanya ko hari n'izifunzwe burundu nta kongera gufunguka. N'imfunguzo zaza aho bazijugunye sinzi ukuntu nyir'urwo rusengero azagenda kurufata.
kumufata ngo yongere afungure imitima yabo ubu nigize ndatangira ngo mbaho ubutumwa mwebwe mufite isengero zafunzwe burundu nimugo cyangwa musubire inyuma ahubwo mube maso musengesha umwuka iteka aho muri hose musenge aho mugenda musenge hatagira ikintu kibashuka ngo mugwe mu moshya ni ibintu biba bikabije nyamara ni ibintu biba binababaje kumva ngo urusengero rwafunzwe kumva ngo hari amafaranga akusanywa buri munsi ariko kumva ngo ibi nibigerwaho ayo mafaranga ajyayo ubu ngubu hari imidugudu imwe nimwe mwasura mugasanga hari nk'abantu bameze nka ba manager bahereza amafaranga bakubita ku ikofi bakabiciriyeho ugasanga hari amafaranga aribwa na bamwe mu bagize itorero abandi batabizi bikazakemukira hiryo muri komite bamwe batanabimenya cyangwa nibinakemuka ariko bikarangira umuntu abambuye ari we bahaye ubwisungane cyangwa se ayo mafaranga ukabona abakisonga nta mituweli bafite ariko buri munsi akabona amafaranga yatanzwe kuki mutabigisha gutanga mituweli ahubwo ugasanga ibintu byose ni hano mu rusengero hano akore guverinoma izi kureba RGB yaragisanga hari amafaranga namwe atikira ataraje wenda ngo yitwa umusoro niba n'imisoro buri imisoro yadufasha umusoro ubaka umuhanda tukawugendamo umusoro wubaka amashuri umusoro wubaka amavuriro ubuse nk'amafaranga ameze nk'imisoro dutanga mu itorero ritumenya naho arengera kandi ukabona ngo ibintu n'ibyagezweho biba byagenze gute ukumva ngo urusengero ngo abantu bubatse urusengero aho hantu wenda bahaguze leta yahaguze ukibaza se amafaranga babariye ku rusengero agiye gukora iki agiye he ugasanga umukristo wakozeho muganda nta n'ikicumi bamuhaye kandi amafaranga yo yazamutse yatumbagiye kandi aho tumbagire naho agiye nta kindi kintu bazamarira abo bantu n'abantu birakabije nge nivugiraga rwose ariko y'ibintu bitari byiza umuntu arabivuga niho hahandi guhugurana nta nubwo byaciye ukibaza deadline y'ibi bintu izaba ibihe ariko RGB nimwe mwayishyiriye mureke ibayobore rero nimwe mwayishyiriye mureke ibayobore iba kandi mubone ko kuba mwarifashe mukazirura mugafata ibyo Imana yakoraga ukwayo mukabishyira muri RGB mubone ko politiki yabaye politiki nyine yabajemo ariko mwayishyiriye bitewe n'iki n'ubutiriganya mwagiraga mukajya mu bundi bibira rero tubujije kujya tujya kuburana imbere y'abantu batazi Imana murangije mwebwe mwagira amatiku n'amakimbirane mukabijyana muri RGB kuko mwayibishyiraga nayitegeje yashaka kujyanga ibigabanye hari haze kwirirwa muyihamagara ngo ko ibi niyo mpamvu yaje kugira ngo ijye ibigabanya imbere yuko biyigeraho yaje kubigabanya ntarangiza mwajya mugira amatiku haraburi yituro mukajya kumuriga muri RGB kandi biri tuwa ngo niba umugenzi wagize ikibazo muteze mwene so niba yanze ongeraho niba yanze zanundi niba yanze gera batatu niba yanze uwo muntu mumureke koko ariko mwebwe byarabananiye mwagiye kwivuga muri RGB nayo kuhora yumva message zanyu zihamagara ngo ize mu byanyu byarayinaniye niyo mpamvu yaje kubishyira ku murongo yaje gukubura kugira ngo ikubure ibishingo byere kumeza biyushya buri munsi pastor kuva yashyize urusengero ku isoko kandi abakristo bagubatse baraho ngaho yewe we Ebenezer ngo yarifashe urusengero ku isoko ariko wenda uri Imana ifite ukuntu izabigenza nta wamenya nivugiraga murakoze nivugiraga ariko ibyo mvuze zaba ari impanuro kandi nimunyibazeho kuko mbivuze buriya mfite agahinda mu mutima ariko ndavuze kandi nta n'uri bundase ariko ndabivuze bose birakabije bigeze ahangaha birakabije ku madini amwe n'amwe birakabije ku nsengero zimwe na zimwe birakabije ati nasaze niba nasaze namaze noneho nimuzanjyana indera muzareka binyice kuko niba ari bisaze nyabisaze nimuzajyana indera muzareka binyice ariko navuga ngo murakabije kuvanga iby'Imana mukabivanga n'ibya guverinoma niyo mpamvu mwabyiteje rero mureke muhagarare hamwe nyine murwane nabyo nkagiye kujya birukanga noneho n'ubutayu baramufunze muzajyayo ubanga tugiye kubabona mu bubabare abandi tubabone mu maroge muraje umwami mwakweraga muri iyi minsi agiye kugaragara tugiye kumubona
sawa nyine, Imana ibagirire neza gusa njye nabwira abantu ari abantu babeshywe baba diaspora ari abahehe bakomejwe babeshywa n'aba bantu bashumbya ubu budini n'aya madini n'amadini agara amatorero. Yewe ntabwo mbyita amatorero n'amadini. Nababwira ngo mwige kwisengera, niwo mwanzuro wa nyuma, mwige kwisengera kandi hahirwa abagwa neza kuko aribo bazabona bazaragwa isi. Musome icyo gitabo Matayo 5 mwumva bahirwa bari, ntabwo hahirwa babyibushye, ntihahirwa abananutse, ntihahirwa barebare, ntihahirwa n'abagufi. Atasiyo kwiga ureba umuntu ngo yaranutse yabyibushye rwose, ku bantu buryo mwibaza kuri ari ni gahunga yire bumureke. Urumva uwakorera aramuzi, niba ari cyakoze niba uzi ukuntu azakicuza, ariko kureba naho ngo yabaye kumwavugije induru, ubwo nanjye muri hafi kumvugiriza induru nta wamenya. Ariko njye simbatinya na nubwo bamfite, ntago mbatinya we, ntago mbatinya icyo mwavuga ngewe rwose, icyo mwavuga cyose ngewe ntago nakirirwa mfite byinshi byo kubasubiza. Reka reka Bibiliya yambwiye abahirwa baribo, ntago nakirirwa ni matana namwe. Reka yambwiye abahirwa baribo. Ngo ahirwa n'abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ahirwa barenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Rero nawe twabona ibintu biri gupfa ngo tubirebere tutabwira abantu ko bazabibazwa. Ntabwo twabona tubwo se biramutse bisenywe turebera, twaba turi abambasaderi b'Imana. Ariko nyamubwe ko turi abambasaderi b'Imana mu isi, ntabwo ibintu bibire byaba ngo tubiceceke. None se niki gituma dusoma amateka y'ibyabaye? Ni urufunguzo rudufasha gufungura ibizaza kugira ngo tumenye ukuntu tubyitwaramo, cyangwa se ni inzira bidufasha kumenya inzira tugiye kunyuramo kugira ngo tutayoba. Niwo mumaro w'amateka y'ibyabaye. Amateka y'ibyabaye bidufasha kugira ngo tutayoba mu nzira tugiye kwerekezamo. Ahangaha byameze gutya abana barayoba, babiboramo ikibazo. Natwe ahangaha tugaruke, namwe mugaruke mwere kuzirura. Ejo bundi hashijeho iminsi mubwiye ngo mwaraziruye kandi koko, ariko nimuzongere ukundi, n'Imana yo yiteguye kubabarira. Murakoze.